Igitabo Intambara Ikomeye. Iki gitabo ni cyandikiwe kutumenyesha ko hariho icyaha, ibyago n'ubuhanya muri iyi si. Ibyo dusanzwe tubizi neza. Nta nubwo cyandikiwe kutumenyesha ko hariho impaka zitakiranuka hagati y'umucyo n'umwijima, icyaha n'ubutungane, ukuri n'ibinyoma, urupfu n'ubugingo. Ibyo turabizi neza mu mitima yacu, kandi tuzi ko iyo ntambara tuyirimo kandi tuyihoramo. Gusobanuka ariko ntibibuza ko uwo ari we wese muri twe agira igihe yifuza gusobanukirwa bisumbyeho n'iby'iyo ntambara ikomeye. Iyo ntambara yatangiye ite cyangwa se yari isanzwe? Muriye hehe nayo? Yazanywe n'iki? Nibonye kuri iyi si ntabyihitiyemo. Ibyo se byaba bimpesha kuba mwiza cyangwa mubi? Nimatwara ki iyo ntambara ifite? Izageza ryari kandi izarangira ite? Iyi si yacu yaba izagira ubwo iziki kuzimu nk'uko abanyabwenge bamwe batubwira ko hari ubwo ijoro rizira ubudacya, izuba ntirimuri kukundi, cyangwa se haba hariho ibyiringiro mbere yayo, ahazaza heza hashimishije ubugingo bwacu kubw'ihumure dukesha urukundo rw'Imana. Ikibazo n'ubu kiracyari iki? Intambara iri mu mutima wanjye bwite, intambara ziterwa n'inarijye n'urukundo rugenda rushira zizarangira zite? Icyiza kineshe maze kigahoraho iteka ryose. Bibiliya ivuga iki? Imana itwigisha iki kuri icyo kibazo gihora ari ingenzi ku muntu wese? Ibibazo nk'ibi bitugeraho biturutse impande zose, bituruka mu mutima wacu bwite, bikeneye ibisubizo nyakuri. Ni iby'ukuri ko Imana yaturemanye ubushake bw'ibyiza, gushaka ukuri, ntabwo izigera iturekera mu rujijo nta gisubizo duhaye, kuko Imana ntizagira icyo ikora itabanje kugihishurira abagaragu bayo b'abahanuzi. Umugambi w'iki gitabo ni ugufasha imitima y'abaruhijwe no kubona igisubizo gikwiriye cy'ibyo bibazo. Iki gitabo cyanditswe n'uwashatse kumenya Imana, asanga ari nziza kandi kubw'isano yagiranye nayo no kwiga ijambo ryayo. Yasanze ko ibanga ry'Uhoraho arihishurira abamukunda kandi bamwumvira, kandi azakomereza isezerano rye. Kugira ngo turusheho kumenya neza amatwara y'iyo ntambara, ibinyabuzima n'ibyaremwe byose bisibaniramo, umwanditsi yaduteguriye ibyigisho mu buryo bwiza kandi busobanutse bihwanye n'ibyabaye mu binyejana 20 bishize. Igitabo gitangirwa n'ibyabaye bibabaje by'irimbuka ry'umudugudu wa Yerusalemu, umurwa w'ubwoko bw'Imana warimbuwe bamaze kwanga no kubambisha umuntu w'i Karuvari waje gukiza. Guhera ubwo, umwanditsi yerekana ko ibyakurikiyeho ari akarengane ku bayoboke b'Imana mu kinyejana cya mbere, ubuyobe bwagaragaye mu itorero ryayo, gukangurira isi yose ubugorozi bufite amahame agaragara cyane muri iyi ntambara, inyigisho ibabaje yerekana guteshuka kuri ayo mahame mu Bufaransa, ivugurura n'iterambere ry'ibyanditswe n'akamaro byagize mu bugingo bw'abantu, gukanguka kw'idini mu minsi iheruka, guhishurwa kw'isoko y'amazi, ijambo ry'Imana, umucyo w'ibyahishuwe no kujujukirwa mu buryo bwo kumenya uko dukwiriye kwitwara muri iyi si y'ubugome bwiyongera n'imyizerere iroha abantu mu mwijima. Mu iherezo rya byose, tubwirwa ibyo gutsinda gutangaje kw'icyiza gitsinda ikibi, ukuri gutsinda ikinyoma, umucyo wirukana umwijima, umunezero usimbura umubabaro, ibyiringiro byirukana kwiheba, ishema risimbura ipfunwe, ubugingo bunesha urupfu, n'urukundo rutagajuka kandi rutagira iherezo ruhamba burundu urwango. Iki gitabo cyafashije abasomyi benshi gusanga umuremyi wabo ngo ababere umwungeri nyakuri. Isengesho ry'abacyanditse nuko cyarushaho kongera umunezero w'abasomyi kubw'icyiza kizahoraho kimaze gutsinda ikibi. Ijambo ry'ibanze. Icyaha kitarabaho, Adamu yashimishwaga no kugirana umubano usesuye n'umuremyi we. Ariko guhera igihe umuntu yitandukanyije n'Imana kubw'igicumuro, ikiremwa muntu cyabuze ayo mahirwe atangaje. Kubw'inama y'agakiza habonetse uburyo buhesha abatuye isi gukomeza kugira ikibahuza n'ijuru. Imana yagiye ivugana n'abantu mu buryo bw'umwuka wera, umucyo w'ijuru umurikira isi binyuze mu byahishuriwe abagaragu bayo batoranyijwe, abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'umwuka wera. Mu gihe cy'ibinyejana 25 by'imyaka ya mbere, ibyabaye ku muntu nta nyandiko y'ibyahishuwe yariho. Ababaga bigishijwe n'Imana bahererekanyaga ubwenge bwabo ku bandi, ababyeyi bakabwigisha abana babo mu bisekuruza byakurikiranye. Gutegura inyandiko y'amagambo byatangiye igihe cya Mose. Ibyahishuwe n'Imana byandikwa mu gitabo cyera. Uwo murimo wakomeje utyo igihe kirekire cy'imyaka 1400 kuva kuri Mose, umwanditsi w'ibyirema n'amategeko, kugeza kuri Yohani, umwanditsi w'ukuri kuruta byose k'ubutumwa bwiza. Bibiliya yerekana ko yakomotse ku Mana, nyamara yanditswe n'ibiganza by'abantu, kandi mu nyandiko zitandukanye z'ibitabo byayo bitari bimwe yerekana imibereho y'abanditsi benshi.
iby'ukuri byahishuwe byose byahumetswe n'Imana ariko byasobanuwe mu magambo y'abantu. Uhoraho yamurikiye ibitekerezo n'imitima by'abagaragu be mu buryo bw'umwuka wera. Yabahaye inzozi n'iyerekwa, ibimenyetso n'amashusho, nuko abo bahishuriwe uko kuri bagaragaza ibyo bitekerezo mu mvugo ya kimuntu. Amategeko cumi yavuzwe n'Imana ubwayo kandi yanditswe n'ikiganza cyayo bwite, nayo isumba byose ntabwo ari imvugo y'umuntu. Ariko Bibiliya n'ukuri kuyanditsemo mu mvugo y'abantu yerekana ubufatanye bw'ubumana n'umuntu. Ubwo bumwe bwagaragaye mu mibereho ya Kristo wari umwana w'Imana akaba n'umwana w'umuntu. Kubw'ibyo rero, uko kuri kuvuga Bibiliya niko kuri kuvuga Kristo ko jambo yabaye umuntu abana natwe. Ibitabo bya Bibiliya byanditswe mu bihe bitandukanye n'abantu b'uburyo butandukanye, bakora imirimo itandukanye, bafite ubuhanga n'imyumvire y'iby'umwuka itandukanye. Ibitabo byayo byerekana itandukaniro mu buhanga bw'inyandiko ndetse n'ibikubiyemo by'uburyo bwinshi butandukanye. Uburyo bwinshi bw'imvugo bwakoreshejwe n'abanditsi batandukanye, kenshi ukuri kumwe kugasobanurwa n'umwanditsi mu buryo busobanutse kuruta uko undi yagusobanuye. Nuko rero, nk'uko abo banditsi benshi bagiye basobanura ingingo imwe mu buryo butandukanye, bishobora gutuma rimwe na rimwe umusomyi utitonze ngo yitegereze ageraho yibwira ko izo nyandiko zivuguruzanya, mu gihe umusomyi utekereza neza kandi ushyira mu gaciro azisuzumana ubwitonzi agasobanukirwa neza ko zuzuzanya. Nk'uko ukuri kwasobanuwe n'abanditsi batari bamwe kwerekanywe nanone mu miterere itandukanye. Umwanditsi umwe yumvaga ashishikajwe no kuvuga byimbitse ingingo iyi n'iyi, yabihwanye n'ibyo yabonye cyangwa n'ubushobozi bwe cyangwa ibyo akunda, undi akumva yavuga byimbitse indi ngingo, ariko uwo ari we wese ayobowe n'Umwuka Wera yanditse icyo ahawe mu bitekerezo bye. Nizo mpamvu tubona itandukaniro mu nyandiko zabo, ariko tukazisangamo guhuza no kuzuzanya. Nuko rero, ukuri kwerekanywe muri ubwo bumwe bushyitse bugamije umugambi umwe wo gusubiza ibibazo by'abantu ku ngorane zose n'ibibageraho bitari bimwe mu buzima. Imana yashimishijwe no kugeza ukuri kwayo ku isi ikoresheje abantu, kandi yo ubwayo mu buryo bw'Umwuka Wera ibashoboza gukora uwo murimo. Yayoboye ibitekerezo byabo, gutoranya ibyo bagomba kuvuga no kwandika. Ubutunzi bukomeye bwanyujijwe mu miyoboro y'abantu buturutse mu ijuru. Nubwo bwanyujijwe mu mvugo ya kimuntu idatunganye, ubutumwa n'ubw'Imana ubwayo. Umwana w'Imana wese wizera abubona mu ikuzo ry'ubushobozi bw'Imana yuzuye ubuntu n'ukuri. Imana yahereye abantu ubwenge bukenewe kubw'agakiza mu ijambo ryayo. Ibyanditswe byera bikwiriye kwakirwa no kwitabwaho, kuko bifite imbaraga idasanzwe ibyahishuwe nyakuri by'ubushake bwayo. Ibyanditswe nyakuri ni inkingi ifatizo y'imico ikwiriye, bihishura amahame, bikigisha icyerekezo cy'uburyo bw'imibereho. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu kumwemeza ibyaha bye, kumutunganya no kumutoza gukiranuka. Nubwo Imana yeretse abantu ubushake bwayo ibinyujije mu ijambo ryayo, ntabwo yigeze ibona ko umurimo w'Umwuka Wera wo guhorana natwe atuyobora udakenewe. Ahubwo Umwuka Wera yasezeranywe n'Umukiza ngo abumburire abagaragu be ijambo rye, ngo abamurikire kandi abafashe kuryitondera. Nuko rero, ubwo ibyanditswe byera byahumetswe n'Umwuka w'Imana, ntibishoboka ko inyigisho z'Umwuka zinyuranya n'iziryo jambo. Umwuka ntiyatangiwe kugira ngo asimbure Bibiliya, kuko ibyanditswe bisobanura neza ko ijambo ry'Imana ari ryo rugero rw'inyigisho n'ubugingo bwacu. Intumwa Yohana yagize ati, "Bakundwa, ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi." Na Yesaya aravuga ati, "Nimusanga amategeko y'Imana n'ibiyahamye, nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo, nta museke uzabatambikira." Uwo murimo w'Umwuka Wera wagiye ugawa cyane n'abibeshya ko badakeneye kumurikirwa nawe, bibwira ko batagikeneye ijambo ry'Imana. Bayoborwa n'imbaraga yindi, bibwira ko ari ijwi ry'Imana mu mutima. Ariko umwuka ubakoresha si Umwuka w'Imana. Abayoborwa n'imbaraga y'iyo myuka ntibite ku byanditswe byera, nta handi bibaganisha hatari mu buyobe no mu buriganya no kurimbuka. Ibyo bigambiriye guteza imbere imigambi y'umubi. Ubwo umurimo w'Umwuka Wera ufitiye itorero rya Kristo akamaro gakomeye, ni umwe mu migambi ya Satani ashingiye ku mafuti y'abakabya mu myizerere ngo asebye uwo murimo w'Umwuka, maze bituma abantu b'Imana batita kuri iyo soko y'imbaraga zitangwa n'Umukiza wacu bwe. Hakurikijwe ijambo ry'Imana, Umwuka Wera yagombaga gukomeza umurimo we mu gihe cyose cyo kuvuga ubutumwa bwiza. Mu myaka y'igihe imigabane yombi, isezerano rya kera n'isezerano rishya yandikwaga, Umwuka Wera ntiyigeze areka kumurikira ibitekerezo by'abantu iyo migabane yombi yongeweho n'ibyahishuwe byagombaga gushyirwa mu nyandiko zahumitswe n'Imana.
Bibiliya ubwayo ivuga uko abantu mu buryo bw'umwuka wera bahawe ibihano, imiburo, inama, amabwiriza bidafitanye isano n'ibyanditswe. Ivuga nanone abahanuzi babayeho mu bihe bitandukanye, ariko ibyo bahanuye bikaba bitanditswe. Ni muri ubwo buryo, nyuma y'uko ibyanditswe bishyirwa hamwe ari inyandiko zera, umwuka wera yari agikomeje umurimo we kumurikira, kuburira no guhumuriza abana b'Imana. Yesu yasezeranije abigishwa be atari kumufasha niwe mwuka wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye niwe uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose, kandi azababwira ibyenda kubaho. Ibyanditswe byigisha neza ko kugeza ubu aya masezerano adahagarariye ku ntumwa, ahubwo yakomeje kuba yitorero ry'Imana ibihe byose. Umukiza ahamiriza abamukurikira bose ati, dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Intumwa Pawulo yavuze ko impano n'ibihamya by'umwuka wera byashyizwe mu itorero ry'Imana kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya Imana no kumenya umwuka w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo. Intumwa Pawulo yasabiye abizera bo muri Efeso ati, kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, ariyo Data wa twese w'icyubahiro, ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya, ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, mumenye n'ubutunzi bwiza bw'ibyo azaragabera, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero izaha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Umurimo w'umwuka wera kumurikira intekerezo zabo, uhishurira ubwenge bwabo amabanga y'ijambo ry'Imana, niyo migisha Pawulo yasabiye itorero rya Efeso. Nyuma yo gusukwa gutangaje k'umwuka wera ku munsi wa Pentekote, Petero yahuguriye abantu kwihana no kubatizwa mu izina rya Kristo kugira ngo bababarirwe ibyaha, aravuga ati, kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Umukiza yahishuriye umuhanuzi Yoweli ko mu minsi ibanziriza umunsi ukomeye wo kugaruka kwe hazabaho gusukwa kudasanzwe k'umwuka wera. Ubwo buhanuzi bwasohojweho igice igihe cy'isukwa ry'umwuka wera ku munsi wa Pentekote buzasohozwa mu buryo bwuzuye mu isukwa ry'ubuntu bw'Imana butangaje, buzarangiza umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Intambara ikomeye hagati y'icyiza n'ikibi izarushaho kugira umurego kugeza mu bihe biheruka. Mu bihe byose byabayeho, Satani yakomeje kurwanya itorero rya Kristo afite umujinya mwinshi, ariko Imana ikomeza kurigirira ubuntu, iryuzuza umwuka ngo abantu bayo bahorane imbaraga, bakomeze guhagarara badatsinzwe n'imbaraga z'umubi. Mu gihe intumwa zagombaga kujyana ubutumwa bwayo ngo zibushyire abari mu isi kandi bukomeze kwigishwa mu bihe byose, bahawe ubushobozi batari basanganywe no kumurikirwa n'umwuka. Ariko uko itorero ryegereza gucungurwa kwaryo guheruka, Satani azakoresha imbaraga yimazeyo. Yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani, gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Mu myaka 600, icyo kiremwa cyahoze ari umukuru w'abandi bamarayika, cyakoresheje ubushobozi n'ubwenge cyaremanywe kugira ngo kiyobye kandi kirimbure. Satani azongeranya ubugome n'ubucakura muri icyo gihe cy'intambara iheruka kugira ngo arwanye ubwoko bw'Imana. Muri icyo gihe cy'akaga, abayoboke ba Kristo bakwiriye kuburira bari mu isi ngo bitegure kugaruka k'Umukiza, kandi ngo bitegure guhagarara badatsinzwe mu gihe azaba agarutse mutariho umugayo, mudafite ikizinga mu maso ye. Muri icyo gihe itorero ry'Imana rizaba rikeneye imbaraga y'ubuntu bwayo nko mu gihe cy'intumwa. Nahishuriwe n'Umwuka Wera ngo nerekane amateka avuga umurego w'izo mpaka ziri hagati y'ikibi n'icyiza, kugira ngo mburire abantu by'umwihariko ibigiye kuba. Nagiye ngira iyereko ry'ibyabaye inshuro nyinshi mu myaka myinshi yakurikiranye, uko amakimbirane yakomeje kuba hagati ya Kristo, igikomangoma akaba n'Umukiza, na Satani, soko y'ibibi byose n'icyaha, wabanjirije bose kugomera amategeko y'Imana. Urwango Satani afitiye Kristo rwakomeje kugaragarira ku gutoteza abayoboke be. Uwo mutima wo kwanga amategeko y'Imana, ibyo bitekereza akoresha ashukana, ibinyoma akabisimbuza ukuri, amategeko y'abantu akayasimbuza amategeko y'Imana, abantu bakemezwa kuramya ikiremwa aho gusenga umuremyi, ibyo byose bigaragara mu mateka yose yabayeho. Umwete Satani afite wo gusebya imico y'Imana ngo atume abantu batekereza umuremyi wabo nabi, bamufate nk'uteye ubwoba, bamwangaho kumukunda,
kugerageza gupfobya amategeko y'Imana ngo abantu biyumvemo ko bafite umudendezo wo kutayakurikiza, gutoteza no kurenganya abatemera ibitekerezo bye byakomeje kugaragara mu mikorere ye ibihe byose. Bizwi neza cyane mu mateka y'abakurambere, abahanuzi, intumwa, abarenganye kubwo kwizera kwabo n'abagorozi. Mu ntambara ikomeye iheruka, Satani azakoresha ubwo bucakura na none. Azagaragaza uwo mutima w'ubugome akore nk'uko yakoze mu bihe byashize. Ibyabayeho bizongera bibeho, uretse ko iyo ntambara izagaragaramo akaga isi itigeze igira mbere hose. Ubushukanyi bwa Satani buzarushaho kuba bubi cyane, imitego ye izaba myinshi kugira ngo abone uko ayobya n'intore niba bishoboka. Nk'uko umwuka w'Imana yamishuriye ukuri kw'ijambo ryayo n'ibyabaye mu bihe byahise n'ibizaba mu bihe bizaza, nararikiwe kumenyesha abandi ibyo neretswe bihishura amateka y'impaka mu bihe byahise, zikaba zikomeje guca ibintu mu bihe by'ubu kugira ngo abantu basobanukirwe n'akaga kagiye kubaho. Kurushaho gusobanura ibyo, nagerageje gutoranya no kwegeranya ibyabaye mu mateka y'itorero mu bihe bitandukanye. Nerekanye uburyo uko kuri kwarakaje Satani ku bimbarutso y'urwangano rw'itorero ry'abakunda iby'isi. Ibyo byahamijwe n'abakomeje gushika amakuru uko kuri, ntibakunda kugundira ubuzima bwabo ahubwo bemera no gupfa. Muri izi nyandiko dushobora kuhabona ishusho y'intambara ituri imbere. Tubifashijwemo n'umucyo dusoma mu ijambo ry'Imana no kumurikirwa n'Umwuka Wera, dushobora kubona uburiganya bw'umubi n'akaga kagomba kuzibukirwa n'abazasangwa batunganya imbere y'Umukiza agarutse. Ibihe bikomeye byabayeho mu iterambere ry'ubugorozi byabaye ifatizo ry'amateka azwi neza ku isi yose n'abaprotestanti. Ni ibintu byabayeho uwo ari we wese atahinyura. Ayo mateka muzayasoma muri iki gitabo mu buryo burambuye.